Muraho neza, muzehe. Uraho neza, mwana wa. Muzehe, ko muri watewe umutwe? Ndeka, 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 mwana wanjye. Dore ubwo nashyingizaga umukobwa wanjye, naje hano mu mujyi wa Huye mu iduka ngurayo matera, none nahayobewe. Kandi nagira ngo urebe karumuna ke nako matera nka ya yindi naguze hahandi, kugira ngo kabone uko kajya kwiga mu yisumbuye katsinze ikizamini, none nahayobewe. Mbega, mbega muzehe, musaza ni ugusahurwa. Dore bimukiye hano kwa Misago, ureba neza ni hariya. Nuko, mwana wa, ntureba se? Kagira inka, kagira amahoro, kagire byose byose. Uziyumva karumuna ke karakuze, mba nkaguhaye. Ese ubu uzakarindira, mwana wa? Nuko, urakoze, mwana wa. Hava ngende, wintinza, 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 genda. Mbega we! N'abasaza bamenye ko ducuruza matora z'umwimerere utasanga ahandi muri uyu mujyi wa Huye. Mutugane, murasanga imvugo ariyo ngiro. Ducuruza matora z'umwimerere mu ngano zose, kugeza kuri bya matora bya paseri nini utasanga ahandi. Ducuruza matora z'ubwoko bwose, harimo Rwanda Foam, Dodoma, Relax Foam, Galaxy, Aerofoam n'ubundi bwoko bwinshi ntabasha kurondora. Mwumva kandi gashya turusha abandi, tunacuruza imisego y'intebe ikomeye nk'urutare. Mbese nitwibanire, ntibirarangira, tunacuruza imisego yo kwisegura original. Dukora mu nyubako yo kwa Misago iherereye mu mujyi wa Huye, mu Cyarabu, ku kuboko kw'imoso ugana kuri CHUB. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri telefone ngendanwa ariyo 0781206968 na 0722647714. Iwacu umukiriya n'umwami, mwese muhawe ikaze. Mateso. Baby, miti ya kawaida.